Hari abantu bashobora kwangiriza ubuzima bwawe, atari uko bakwanga, ahubwo bakuguma hafi cyane, muri make muhirirwana. Uyu munsi ndashaka kubwira abantu batatu ugomba gusiba mu buzima bwawe, niba ushaka gutera imbere, kandi ushobora gusanga umwe muri abo ari inshuti yawe magara. Nk'uko muri telefone yawe application utagikoresha urazisiba kugira ngo telefone yawe ikomeze gukora neza. Telefone yawe iyo irimo virusi idakora neza itihuta urayisiba. Rero nawe nimba wifuza gutera imbere, aba bantu ubasibe mu buzima bwawe. Niba witeguye ukuri, komeza urebe iyi video, kanda subscribe, like, kugira ngo tazacikwa n'ibindi biganiro byiza bibubaka tubagezaho. Tudatinze rero reka turebe umuntu wa mbere. Uyu muntu nakubwira ngo uri mubi, ariko buri gihe akwereka ko inzozi zawe ari nini cyane. Ibimuranga akubwira uti ibyo ntibishoboka habe na gato. Akugereranya n'abandi, akakwereka ko abandi bakora nk'ibyo ukora bo bageze kure. Akaguseka mu buryo bwihishe. Iyo ari mu bandi araguseka. Abwira abashuti bawe ko ibyo ukora bidashoboka, nyamaze iyo muri kumwe abagushimagiza. Ntajya kubuza gukora, oya, ahubwo agutesha icyizere, akakwereka ko ibyo ukora bidashoboka. Isomo wakura kuri uyu muntu wa mbere: ntusibe umuntu kuko ari mubi, umusibe kuko adahuza n'icyerekezo cyawe. Reka turebe umuntu wa kabiri. Ahora akwambura imbaraga zawe. Iyo ahuye nawe akenshi uhita wumva unaniwe, ucitse intege mu byo wari uri gukora, ukumva warekera kubikora. Ibibazo bye ntibirangira. Iyo muri kumwe ahora kubwira ibibazo bye. Ntashaka igisubizo, ashaka kuremerera umutima wawe. Iyo ugeze ku byiza byawe ahita abihindura ikibazo. Iyo umuntu akubesha ko ari riyo, uyu muntu azakwereka ko ari uwa nyawe, ariko mu by'ukuri akubera umutwaro gusa. Isomo hakura kuri uyu muntu: ubuzima bwawe si umusarani wo kwakira stress z'abandi. Uyu nawe musibe. Reka twirebere ku muntu wa gatatu. Yifuza ko utera imbere. Uyu muntu najya akubwira ngo uhagarare cyangwa urekeraho, ariko iyo utangiye gutera imbere ahita ahindura imyitwarire. Ntiyishimira intsinzi zawe habe na gato. Ahindura attitude, imyitwarire ye iyo utera imbere. Akunda kukubwira ko wahindutse cyane. Icyo wamenya rero, ntushobora kuzamuka ugendana n'abantu bishimira ko uri hasi. Reka nkubwire ukuri kutababaza: gusiba umuntu mu buzima bwawe si urwango, ni ukwikunda. Si umubano wose ugira ejo hazaza heza. Niba warigeze gutakaza umuntu, ariko nyuma ukabona ubuzima bwawe butangiye kujya ku murongo, andika nabikoze muri comment, kanda subscribe nimba ushaka ukuri kubaka kugushimisha. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show